Nu am mai putut să mă gândesc. Izo ni forme nakuguriye ndazitwika nawe ngo twike. Ariko ngaho munyumvire. None se ubundi uyobewe kuti Minerva neza? Bahoraga bari kunyirukana ntabwo nigeze nigura bise. None si nje ko nize ninde wanyishuriraga? Nigeze wika. Ninde? Munyara utugende. Kurisko. No. Ntabwo nize ariko ndacyo bimbwira. Tuka tugende wakibwa. Yabuza amafaranga yo kunyishura muri secondaire ansubiza muri primaire. Ntaga rubwenge na bino ngo ubwire. Uresi bino ngo ubwire. Ntabwo wabimukora da. Oya umba ngo ubwire. Ngo none nawe mbabarire ukomeze urugendo rwawe. Ahantu ariko Oya mbabarire ukomeze urugendo rwawe. Ariko ndi ngeje kugendera. Ngahogenda. Tugende ujye gufata amano. Urimo satani sha. Azakujya gufata amano. None sinda njya gufata amano. Wanza none si. Oya tugende. Ndabeshe. Oya uri kuvuga ngo ngo nanze kugira ute wanze kungurira uniforme njashe. Wanga no kungurira ingweto nzaza njyana ku ishuri. None Minerva niyo abonye. Ndago mbeshe narakubwiye ngo ujye uravuga ko uwishuriraga singwishurira. None si. Singwishurira. None ibi bimenyetso. Ihute. Twakibwa. Twagenda uravuga muhanda gose kandi pe. Uri gutabu wanyuma. Ako ndahumanirwaga. Mbagwe niba yarasaze. Umwana yambaye ibirenge ngakiye gufata amanota. Ni forome za aracitse. Ewe mbagwe na ntakigerekana ikomereza. It was at this moment he knew. Uyu mwana ndi kumufata ngajya gufata amanota yabyanze ndi kumujyana ku ngufu. Yes we. Bari kumbeshe. Jao. Oya ntimukagwa. Iki dutaruzi. Mwarimu avuze ko abajya gufata amanota baramusanga. Eh? Nakere. Turamusanga? Musangi. Ikomereze mwana. Musangi. Yeah, turashize noneho. Musangi. Eh? Baba ni ujya komeje kungereza. Eh? Ninjye utakere wese. Eh? No. Ameze nk'umusazi yamukuye mu wa mbere secondaire amushyira mu wa mbere primaire umva natwe twarumiwe pe ngaho ababyeyi b'iminsira tuyanye kukuhembera mwana wawe wanatsinze let's go.
Hana unzanye ni he? None kwa mwari. Ye? None kwa mwari mu? Wo muhamaga. Mwiriwe. Yego. Yego. Papa respo. Kwa kera je respo byagenze gute? Mbo, resipo yabanje kujya gushaka ubwatsi bw'ipanya. Yee! Mpamvu rero resipo sigara tsindwa cyane. Yes way. Ariko mwari urukunyumvira. Birote si numwanya mwiza wazanye. Birote si nibyo dako. Ariko mujye murambira mwabandu. Ndakurira amafaranga ubu wanyu. Mwari mwumvisha ubwenge bw'umuhungu wajyana ubuhereraga. Ariko ndagwangihi ibyo kujya. Yumbye ibyo kujya mba naratsinze. Mu rugo ndawabaga ibiryo. Bya ku ishuri. Bya ku ishuri biteraga ubwenge. Mu rugo ndawagiraga ibiryo. Biteraga ubwenge. Waruzi umwanzuro mva shemwari. Aha. Umwanzuro mva teresipo. Mwaguriya mwaka nzamusubiza muri garidiene ya mbere. Ariko kuba yatsinzwe mu ngubu ntabwo bivuze ko ibintu byose birangiye. Uramwaka ashobora kuzatsinda. Ibyo mu gundi mwaka nabishize hakadomo. Resipu yureba azaba ari muri garidiene ya mbere. Kuko ngereka nambi kubwira. Namubwiye ngo kubera ubugendo nakoze. Naramuka abayi wanyu turasubira mu rugambetse. Yes way. Tunabivuza ngewe. Nge suzungu ndakinaga. Buriya. Kandi gukomeza kumbabaza kwawe. Resipu reka ngubwire. Nara kwibyariye none urukundo mu bana 70. Uramwica aho? Oya reka oya rave. Ubwo se umwana yo bwanyu mu bana 70 ngavuga ngo ndi kubyara gute mwari? Ahubwo se wabyagwa n'umusaza nkawo kagira ubwenge? Kamaze muri kunyu cyanyura mumva imbere mutari. Zane ya Berote. Bise ko ya. Zane ya Berote nawe. Ngare kangubwire. Ndabona bamfite umwana umeze ngawo. Ngaje arandesha umutwe icara hano. Icara no hasi. Ni masuzi ngo nibyo bizatuma ngo ngenda ari kibanza nzaguhereza. Nda kibanza nzaguhereza wowe. Mbereze yo Berote ntare. Kanyera sipo ne wanyira. Mbereze yo Berote. Samurakoze. Nyura hano duta. Ase ese bwo niba rakwicisha. Nyura hano duta. Ariko pe ni mujye muravuga nuko umwana ariko nyura hano duta. Ngari. Wanyaga buse tukibanira ngakubera umukozi uyu musaza ni yazankura mu mukara nyijyanire wamyemerera ugasubira mu nzu yawe ukandikira umwana wanjye tugatana ujya kukomeza kwahirwa muri vacances niko kazi ingweto narazi kugura ndi waziroshe muri sabe y'ibikoga ndabasu nari ndi wari kumbabaza dukomeza tugende reba amanota wagize amanota sugende kurya byo rabyumva kujya bidumvaga neza fungu ariko ba umva ngubwire uri kunyumva kukumva tega umugongo umbeke kuko sindagera mu rugo n'amaguru wabaye no wanyuma yes we ariko sipa tega umugongo umbeke urimo satani sha ntabwo ari gusa tugende pa narakubwiye ngo kumwanyuma kwawe nibyo birajya biratuma umbeka data akore se bune gufite ubwenge aho se utari kwihuta ihute ndagara mu rugo umbetse ndarujya gufatira amanota ngo ubwanyuma ngiye urabizi ko ndariye iki none reba nibiro byose uri kunyikore oya oya mana nzagira bana ndabona ndaba mu rugo n'amaguru ngiye kugufatira birote numara kumuhanyuma mu bana 70 ngo ngenze ibyo n'amaguru uragera mu rugo mbetse yego papa mbigire ikuti mbangubwira akahe kambwira umbetse mu mugongo manzi ujya singubwira kanu oya amatwi sinaguraga hetse bimbwira ndabandi kukumva uzima vuna sibaga ku ishuri natoraguye amafaranga ugize ngwi wagize ute natoraguye amafaranga Mwana wa watoraguye amafaranga mesh
Mesh.